matafari yimeze kuriya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rero gakera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Bahaye ikaze mwe mukuri iki kiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara guteza imbere ubumenyi ngiro mu karere ka Gisagara bigeze heza ibi niyo bituma umunsi ku wundi hakorwa ibikorwa binyuranye ngo abanyabukorikori bateri intambwe igana imbere ku bufatanye n'akarere ka Gisagara nyuma yo gusaba ko bubakirwa ahantu hagari ho gukorera imyuga yabo imvugo yabaye ngiro abakoraga mu gakiriro ka Save bubakirwa kandi gashya kagendanye n'igihe kandi kujuje ibisabwa byose nk'agakiriro k'icyitegererezo reka uyu munsi tugasure tuganire n'abagakoreramo maze twumve uko bakiriye kwimukira aho basabye Nditeo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese Mu mwaka w'imihigo iheruka 2016-2017 niho mu murenge wa Save mu Rwanza hatangiye kubakwa agakiriro ngo kaze kunganira kari kasanzwe byagaragaraga ko abagakoreramo barenze ubushobozi bwako aka gakiriro uyu munsi kamaze kuzura ndetse imbanza bigwiza Gisagara zatangiye kukabyaza umusaruro uyu munsi inyungu zatangiye kwigaragaza ku batuye Save ndetse no mu nkengero zayo aka gakiriro kazadufasha byinshi kuko nubundi byavuye kubyifuzo by'abaturage nkuko mubivuze abaturage bamaze kenshi basaba ubuyobozi uko basuwe kenshi n'abayobozi batandukanye bagatanga ibyifuzo yuko bakeneye agakiriro ndetse biza guhera ku kreya agakiriro gatoya gaciriritse bigeraho hubatswe agakiriro nk'aka ngaka keza cyane ndetse mubona ari inzu itangaje cyane ya etage muri kano gace akakiriro kazatumarira ibintu byinshi cyane ndetse byinshi byatangiye gukorwa harimo imyuga itandukanye ubukorikori ibyiciro byose bitandukanye by'abantu barimo ari ababaza ari abasudira ari abadoda ubukorikori butandukanye mu rubyiruko ikoranabuhanga urabona rero hari ibintu byinshi bitandukanye abaturage bamaze kubona bakesha agakiriro ari byo bakoreshamo ari byo baguriramo ari nabyo ibyo bakoreramo ubwabo Imyuga ijyanye no gusudira ndetse no kubaza ni imwe mu myuga ikorerwa muri aka gakiriro ka Rwanza mu murenge wa Save. Aba banyabukorikori bishimiye cyane kwimukira muri iyi nyubako iboneye kandi yisanzuye cyane kuko byatumye bagura ibikorwa byabo mu gihe mbere bakoreraga mu mfunganwa. Aba hari abantu babaga i Kigali batuye hano muri Save cyangwa se no hanze ya Save bumvise uko agakiriro kamaze kubakwa birabashimisha cyane. Ubu ngubu mu makoperative dufite atandukanye dufite abanyamuryango benshi bagiye baturuka hanze bakoreraga za Kigali abo nabo bagiye hari ibyo bagiye badufashaho mu mwiterambere hari byinshi bakoreraga i Kigali ubwo bwenge natwe babutwunguyeho mu byo bakoreraga i Kigali twabigiyeho ubwenge muri byinshi byakorerwaga i Kigali byaje muri aka gakiriro ka Save ariko ubu tuvugana uyu mwuga wamfashe muri byinshi ndi umugabo ndubatse mfite abana batatu mfite inzu yanjye nibakiye nyikuye muri uyu mwuga mfite na moto yanjye ngendaho iri hano hafi ahangaha injyana mu kazi na deplasoma mfite n'ibikoresho bijyanye n'igihe urugero nkora nk'imashini nkoresha n'imashini ziba zihenze ugereranyije n'agaciro k'izindi ziba ziri ku isoko usanga ari imashini zihenze uretse n'ibyo dufite n'ibindi bintu byinshi twagiye tugeraho urugero twagiye dutera amashyamba twagiye tugura amasambu n'ibibanza kandi byose muri rusange nta handi byavuye uretse muri uyu mwuga Nyuma yo kuzura kwa gakiriro abatunganya ibikomoka ku ruhu nabo babonye rugari maze batangira kwiyagura inkweto nziza amasakoshi imikandara n'ibindi ubu ntibigitumizwa i Kigali kuko imbanza bigwiza Gisagara zisigaye zibyikorera iwabo dufite inkweto zitandukanye hano dufite inkweto z'abagabo dufite n'iz'abagore
nkweto z'abagabo turimo tugerageza gukora turafite congo hano ndetse turafite n'indi nkweto nayo itari congo turafite n'amagodasi kandi turifuza no kugera ku yandi madesign atandukanye dukurikije uko isoko rizagenda ryiyagura kuko iyo twagiye ku isoko icyo gihe natwe tuhava hari ubundi bumenyi tuhavanye bitewe n'abagenzi bacu tuhasanga izinku tugiye kuzibyaza umusaruro cyane n'amatungo yacu ntago tuzongera ntago umuntu muturage yabaga gitungo rye hariya ugasanga uru barimo bararubamba barupfusha ubusa ariko twasanze tugomba kurubyaza umusaruro turarukora neza tukarutunganya twarangiza tukarukuramo rukomokaho izo nkweto iyo mikandara amawareti bese bijyanye n'uruhu mu byukuri ni byinshi byo dukoramo ni byinshi abakiriya baraza cyane baranayishima kuko barifuza ko tutasubira inyuma twavuye mu manege ko turi mu itaje ni ikigaragaza yuko dufite ubumenyi turakora iyi nzu irakomeye aho twigereranyije naho twakoreraga hari imitandukanyirizo twakoreraga ahantu hatagutse imvura yagwa ugasanga turihinda dusubira mu ndani mu nzu kandi dushaka kujya ahagaragara uburo turi ku mugaragaro turi mu itaje ubuyobozi burasha kutugeraho abashyitsi baraza abantu batandukanye n'abanyamahanga baraza ubudozi buteye imbere mu karere ka Gisagara bumaze kugera ku rwego rwiza mu gakiriro ka Rwanza abadozi bafasha abantu kubona ubwoko bwose bw'imyenda bifuza batabanje guhonda amaguru bagana ahandi uyu munsi koperative y'abadozi mu gakiriro ka Rwanza bishimira imikorere inoze muri aka gakiriro bagenewe mu mwanya aho twari dutandukanye buri muntu yikorera ku giti cye ariko ahangaha twakoze koperative twishyira hamwe tubasha kuzamurana tukagenda twungurana ubumenyi harimo baza batabizi neza ababizi tugafasha abatarabimenya mbere narindaga kumanuka epfiriya nkajya ku Rwanza cyangwa nkajya Butare ngakora urugendo ariko noneho ndanezerewe cyane kuko mpinira hafi yaba nimugoroba yaba mu gitondo yaba gihe ki mba nirashe hano nje kudoda icyiza cyabaye cyiza cyane nuko umutayeri wese ushaka umubona hano yaba ari abadoda amakostime yaba ari abadoda bitenge yaba ari abakora maribaya bose bari hano uraza ugafata ushaka kuko hari abahanga bahateraniye abantu ikigaragara neza nuko batacyambara imyenda idasobanutse nka mbere ntabwo byari byasa neza ariko ubu umuntu moderi nziza arayibona akeneye urazana moderi yose ishoboka tukayigukorera kandi noneho hanyuze gusangana natwe tukagira akanya nuko tutabashije kuzitegura hariya ariko umunsi tugira moderi byarahindutse ntabwo muri make nta muntu uza ngo asubire yatishimye ntibyari byoroshye ku banyesave kubona aho bakoresha ibikoresho bya elegitoronike televiziyo amaradiyo amapasi n'ibindi uyu munsi mu gakiriro ka Save nabyo birakorwa icyo byamfashije ni ukuvuga ngo byatumye abaturage bakoraga urugendo bajya i Butare gukoreshayo amapareye amapasi televiziyo ariko ubu nibura kubera inzu yadushyiriweho hano ndabasha kwakira ba baturage abakorera uretse kuba ubu bukorikori bukorerwa muri aka gakiriro abashaka no kwiga nabo bahawe rugari abiga kubaza gusudira gutunganya impu n'ibindi ubu rubyiruko rwahawe rugari muri aka gakiriro ka Rwanza ubuyobozi bw'umurenge wa Save bwemeza ko biteze impinduka nyinshi kuri aka gakiriro ziganisha ku iterambere rirambye hari byinshi rero ubona by'iterambere nk'uko mwabigaragara agakiriro kazahindura byinshi mu mibereho myiza y'abaturage kuko n'ubundi abaturage ubona bakishimiye baraza kugakoreramo ari benshi umunsi ku munsi bariyongera dufite icyizere ko buri mwaka urubyiruko rwacu cyane cyane urubyiruko wasangaga rutabugiraho akazi rugiye kubona nk'uruganda iki ngiki nk'uruganda rwa Save aho ibintu bitandukanye bizajya bikorerwa buri muntu wese akibonamo umva rero mu nshamake hari byinshi ibintu byinshi kandi byiza niba mwahatambagiye mwabonye ukuntu inkweto zikorerwa iwacu made in Rwanda made in Save made in Rwanda mbese ni ibintu bishimishije abantu no kubigura biranakomeye cyane barabyishimiye cyane reka mbashimire mwe mwabanye natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo cy'akarere ka Gisagara ukeneye ibisobanuro birambuye kuri iki kiganiro
wasuruga rwa internet rwa karere ka Gisagara www.gisagara.gov.rw Naritewo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese. Itafari rimeze kuri ya rwose nyagasani kw'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rero gakera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe